ntabwo abahutu muri rusange bigeze bakora genocide mu Rwanda. Genocide yagize uruhare n'interahamwe. Genocide yagize uruhare n'abakomando boyejwe na Kagame. Genocide yagize uruhare na Kagame, Kayonga na Kabarebe, ntabwo igomba kwitirirwa abahutu muri rusange, kuko idashobora kwitirirwa abatutsi bari hanze muri rusange mu rugero. So icyo ikindi genocide nuko genocide yabaye mu Rwanda yakorewe abatutsi bari mu Rwanda gusa, ntabwo ari abatutsi bari hanze. Ikintu nacyo bagomba kugisobanurirwa neza. Ntabwo ugiye mama wari i Bugande ushaka kumwita ngo umucikacumi. Nshuti, mukuri iki kiganiro ndabasuhuje, nitwa Claude Gatebuke. Iki ni cya kiganiro tuganiramo ibiganiro Abanyarwanda batekereza ariko batinya kuvuga. Uyu munsi rero dufite umushyitsi w'Imena. Mbere yuko atwibwira, nagira ngo mbasabe mukande aho hasi, mukande subscribe kugira ngo mwiyandikishe mujye mubona ibi biganiro igihe byasohotse, mukande no ku nzogera kugira ngo ijye ibibutsa ko hari ibiganiro bishyashya byasohotse. Ubwo rero ntabatindiye, nagira ngo umushyitsi wacu atwibwire. Murakoze Bwana Claude Gatebuke, nitwa James Munyandinda, nkaba nari umwe mu bari bashinzwe umutekano wa Perezida Paul Kagame guhera muri 1992. Nkaba narahunze igihugu muri 2008. Ndumva mu ncamake ari uko nakwibwira abatwumva. Murakoze cyane. Ubwo mu bintu byatumye nifuza ko tuganira, hari ahantu numvise uri kunyomoza radio BBC. Simbizi ariko niba ari wowe, nagira ngo ukonfirime. Mbese ni wowe numvise nyine kuri radio uri kunyomoza radio BBC ibiganiro yari yavuze ku bintu by'amagufa yabonetse i Kibungo mu Rwanda? Bavugaga ko ari amagufa y'abatutsi, ariko wowe uri kwemeza ko ari amagufa y'abatutsi n'abahutu biciwe i Kibungo muri 1994. Rakoze cyane Gatebuke. Icyo gihe ni amagufa yataburwaga ahantu hariya za Kabuga, ntabwo ari i Kibungo. Ariko nta igihe navugaga ukuri ku byabereye hariya hantu, kuko nabikuteniraga hafi. Navuzemo na Kibungo za Sake, za Kabarondo n'ahandi hose ho Paul Kagame yatanze amabwiriza ko abahutu bicwa n'abatutsi muri 1994, akoresha abakomando be, akoresheje izo mbaraga yari afite n'abasirikare yari afite b'abakomando, gucengera mu nterahamwe, gufatanya nazo kwica abatutsi no kwica abahutu hirya no hino mu gihugu. Hatumijwe amanama, babeshywe ko ngo baje mu manama. Ibyo byose nabisobanuye kuri BBC. Ibyo uvuga ni byo. None muri ayo manama ubwo wenda mfiteho utubazo tubiri. Icya mbere, ibyo bintu yego warindaga Kagame ariko ubizi ute? Icya kabiri, ayo manama yabaga angana gute cyangwa yayoborwaga na bande, niba waba ubazi? Icyo nicyo nagira. Ibyo bibazo bibiri nagira ngo wenda ubwire abakuri iki kiganiro. Icya mbere nibutsa abumva ikiganiro n'abazacyumva ni uko muri 1994, mu ntambara 1994, igihe cya jenoside, hariho ibyo bita internally displaced camps. Ni ukuvuga ngo kubera intambara, abaturage bavuye mu mago yabo bajya mu makambi mu gihugu imbere, baba impunzi mu gihugu cyabo. Icyo nshaka kuvuga icyo nshaka kuvuga hano ni uko ahantu hose iyo habaga hamaze kantangire, wenda mu gihe jenoside yabaga, ni igikorwa cyakorwaga n'interahamwe zacengiyemo n'abakomando, zigafatana nabo kwica abatutsi bari mu gihugu imbere. Abakomando bajyaga no ku mabariyeri, ntabwo ari ibintu by'ibanga birazwi. Umuntu wese wari mu gisirikare cy'Inkotanyi icyo gihe arabizi, n'abasirikare batandukanye bo twari kuba mu gisirikare cy'Inkotanyi icyo gihe babitanze mbuhamya kuri radiyo Inyabutatu. So icyo nshaka kuvugana ni iki rero?
ahantu hose hajyaga habaga hamaze gufatwa n'ingabo z'inkotanyi habagaho noneho baba komando gupulinga ukujya inyuma bagahamagaza amanama ariko ayo manama bajyaga muri ya makambi y'abanyarwanda babaga barimo mu gihugu imbere ahantu hatandukanye hari akabuga hari inkambi y'ubwaho za Nyagatambu hari inkambi za Rwamagana hari inkambi za Kabarondo hari inkambi hirya no hino mu gihugu nicyo nshaka kuvuga so bagendaga babahamagaraga ko babahamagaye manama y'umutekano manama yo kujya kudushaka ibyo bazarya ibintu nk'ibyo ariko bajya kubahamagara mu manama bagatoranyamo abahutu noneho habagaho n'abatutsi bibeshyaga bakajya muri ayo manama iyo babagezagaho bagomba kureba inama bakabicaza hasi bajya kubona bakabona bazengurutswe n'abasirikare n'ubwo abakomando noneho bagatangira bakabarasa bakatangira bakabakubita ubufuni bakabahambira bakora ibiki na bamwe bavuga ko ari abatutsi ngo twe turi abatutsi mwitwica turi abatutsi mwitwica nabo babiciragamo kuko mishe yabaga ari yo kwica no gukora ku buryo ntawe uzamenya ko uwo bwicanyi bw'abantu ari yo mpamvu n'abatutsi benshi bazagamo abatutsi benshi bazagamo atemeraga yuko bavamo nabo barabicana so icyo ngicyo ikindi navugiye bibishi ni uko iyo abantu bamaraga kwicwa abahutu baragendaga bakanagwa mu byobo by'interahamwe nanone zisanzwe n'abakomando zanazima abatutsi abantu bakabanaga bivuze ko ibyobo byinshi nyuma 1994 byari birimo abahutu n'abatutsi ariko noneho by'umwihariko hari za Kabuga n'ahandi hatandukanye ni uko bafata iyo ibyo byabaga byuzuye izo mass graves bafataga imirambo y'abo bantu bishe b'abahutu bakajya kuyinaga mu misarani y'abaturage kuko nta muturage wabaga mu rugo rwe bari muri ya makambi yo mu gihugu imbere internally displaced camps so ariyo magufwa agiye nabwiye BBC ubushize yuko ayo magufwa kuyita ko ngo ari abatutsi gusa ari ikinyoma urumva ni ikinyoma urumva ariyo mpamvu twabwiye rwose abanyarwanda yuko bagomba kwibuka yuko ibisi nange yavuze gusa byavuzwe n'abasirikare batandukanye naziranze bito za genocide uhereye ku rwa Gisozi kuziye amagufwa y'abahutu ntabwo ari abatutsi gusa ibi turabivuga kuko ntabwo dukeneye ko amateka yacu agorekwa n'umuntu ku nyungu z'ubutegetsi z'inyota y'ubutegetsi ngo tumwemerere tuzi uko ibintu byagenze urabibona so noneho jye nabimenye nte mu kibazo wambajije uko jye nabimenye jyewe nabaga mu komandoma mu high command nabaga mu cyicaro gikuru cy'ingabo za RPA nuvuga jye nabanaga na Paul Kagame mushinzwe umutekano we kimwe n'abandi bagenzi banjye amabwiriza yo kwica abahutu yatangwaga avuye muri high command yatangwaga ayanyujije ku wari ushinzwe kuyoboraga abashinzwe umutekano we ari we James Kabarebe icyo nshaka kuvuga ni iki ni uko ubutumwa bwatangwaga hakoreshejwe itumanaho rya gisirikare ryo bita Motorola ku bari kuri tele nanone abari kuri tele batangaga raporo kuri Motorola noneho muri wa komandoma buri section buri peloton buri kompanyi yabaga ifite Motorola si nka telefone nuvuga ngo iyo muri channel imwe ya Motorola ibyo umuntu avuze abafite Motorola bose barabyumva so nuvuga ngo amabwiriza uko yatangaga kwica abahutu abasikaye bose bari muri command barabikurikiranaga urumva kuri za Motorola byo ni urugero urumva ubundi icyo nshaka kuvuga hano ni uko nanone atari jye watanze ubuhamya gusa hari n'abasirikare babihagazeho babitangiye ubuhamya no kwira Ndinyabutatu bagaragaza uko abahutu bishwe bagaragaza uko abatutsi bishwe muri 1994 bicwa n'abakomando hamwe n'interahamwe n'interahamwe urabyumva so icyo nshaka kuvuga nuko leta ya Kigali nta na rimwe yifuza yuko ukuri ku ruhare rwayo muri jenoside kuvugwa Kagame ntiyifuza yuko uruhare rwo muri jenoside
arashaka yuko inzibutso isi n'abanyarwanda bakomeza kubeshwa ko ngo ziri amagufwa y'abatutsi gusa ntabwo ari byo. So igihugu cyacu gikeneye ukuri. Niba dukunda igihugu cyacu nta mpamvu yo guhishira ikibi tukizi tukireba. Ni nayo mpamvu njye mfite courage, mfite umuhate, mfite n'umurava wo gukomeza gufasha abanyarwanda n'amahanga kumenya ukuri ku kibazo cy'iwacu. Nicyo nabanguye. Usa nkaho usubije rero ibibazo naringiye kukubaza bindi, naringiye kukubaza igituma bivuga ari kuvuze ko ufite umuhate n'iyo courage n'ubwo butwari bwo kugeza ku banyarwanda ukuri uko kwabaye. Bo noneho ikindi ni njyewe ubwo nari mfite nari nateguye ariko wenda tutarabigeraho, nagira ngo numve niba numvise neza. Hari ibintu nka bitatu cyangwa bine mfashemo mu bintu uvuze. Icya mbere ukuntu wabimenyaga nuko kubera ko ari wegereye cyane Kagame uri mu bamurinda, wajyaga wumva za communication kuri za Motorola zivuga ukuntu FPR igiye mbese abakomando ubwicanyi bw'abakomando bagiye kwica abahutu uretse ko bicagamo n'abatutsi. Noneho icya kabiri wavuze ko muri mu ntera hamwe ziriya za twasangaga ku mabariyeri zenda kutwica bamwe muri twe twagize imana nyine izo bariyeri wenda ntibazitwiciraho ariko ko hari harimo abakomando ba FPR. Ubwo nagira ngo ukonfirme ko ibyo byose nabyumvise neza. Noneho ikindi ukavuga ko mu magufa y'abantu ari muri zino za memorial mu nzibutso za genocide harimo amagufa y'abahutu n'ay'abatutsi. Ikindi ko FPR ishaka guhishira uruhare yagize muri genocide kugira ngo ari ukubeshya abanyarwanda cyane cyane abatoya wenda batari banariho icyo gihe cyangwa bari bato cyane n'abanyamahanga. Ibyo niko nibyo n'ukuri nabyumvise neza cyangwa hari icyo ntumvise neza? Nabyumvise neza ariko ndagira ngo umunota umwe ngira icyo nshimangira ku ruhare rwa Paul Kagame muri genocide. Paul Kagame muri je mvuga Paul Kagame cyane cyane kuko buriya nirinda ibintu ntahagazeho, niyo mpamvu nibanda ku ntahagazeho urayibona. Paul Kagame iyo mvuga Paul Kagame wibuke ko ari wari vice president wa FPR urumva akaba ari we wari umugaba mukuru w'ingabo za FPR. So niwe watanze amabwiriza yo kurasa indege ya Byarimana, indege iraswa n'abamurindaga bayindaga Kagame bari bashinzwe kurasa misile zarindaga wo komandoma nibo barashe indege ya Byarimana. Ibyo gihe ubwanye nabitanzemo ubuhamya ubutabera bw'ubufu ndetse ngira naho ubutara bw'Ufaransa buhamagaza abo nareze barimo James Kabarebe barimo n'abarashe indege kuza guhangana nanjye no kunyomoza imbere y'umucamanza baratinya ntibaza urumva. Ndagira nkubwire yuko Paul Kagame, James Kabarebe na Charles Kayonga bagize uruhare muri genocide ruta urw'intera hamwe s'il vous plaît, urabyumva? Kuko nyuma yo kurasa indege ya Byarimana bohereje abakomando gucengera mu ntera hamwe bafatanya nazo kwica abatutsi, bivuze yuko abatutsi batishwe n'intera hamwe gusa bishwe n'intera hamwe hamwe n'abakomando ba Kagame ku mabwiriza ya Kagame na James Kabarebe na Kayonga. Ibi nabihagazeho ndetse nzakomeza mbivuga n'abagenzi banjye b'abasiki batandukanye bagiye bitanga mu buhamya. Icya gatatu kigaragaza uruhare rw'abantu muri genocide, babujije Paul Kagame yabujije amahanga gutabara abatutsi. Amahanga oni yari maze gutegura ingabo zo kuza gukora genocide, Kagame arabyanga anavuga ko azarangana nabo nibaramuka baje just kubera ko atashaka ko hagira umututsi honoka. Icyo ni icya mbere. Atashaka ko abantu nibaza bagagarika genocide bazafata abayigizemo uruhare, kuvuga harimo gufatwa kwabo bakomando yoherejemo n'interahamwe. Ibyo ni impamvu nyinshi zitandukanye zatumye ababuza gutaha, harimo no kuba icyo yashakaga ni ugukoresha genocide n'imeneka ry'amaraso y'abatutsi kugira ngo asingire ubutegetsi. Ni ukuvuga ngo abatutsi bari mu gihugu yabagize ikiraro cyo gufata ubutegetsi. Ikindi kigomba kwibukwa no guhakizwa na buri munyarwanda wese ko
abatutsi ni wabaye ibitambo bya Kagame kugira ngo afate ubutegetsi urumba bo impamvu ni nyinshi ariko namvu izo ngizo icyo kintu cyo guhagarika intervention abantu bo kuza gutabara abatutsi nange ndakizi gifite n'ubuhamya hari na za document nabonye ibaro yanditswe n'abayi representaga abari bahagarariye FPR witwa Gerard Gahimana witwa Claude Dusaidi banditse bavuga ko ngo abatutsi bose bagombaga gupfa bari bapfuye mbese bisa wagira ngo bari bazi n'umubare wagombaga gupfa wenda simbizi mbese barimo kuvuga ngo ntihagire umuntu uza gutabara abatutsi hari n'ahantu byanditse mu gitabo cya General Dallaire ko Kagame yavuze ko hagomba kuba za sacrifice hari na za speech nyine ngo kutakora ngo umureti ngo utabanje kumena magi icyo cyo nange ngifitiye ubuhamya ariko wenda ikindi nagira ngo nkubaze ni ibintu nk'ibi kubimenya byamarira icyo abanyarwanda cyane cyane nk'urubyiruko rusanzwe rutabizi cyangwa rutabimenye nk'aba ngaba bajya mu ngando cyangwa se sinzi na ziriya za hari ibintu babajyana mu byo bimeze nko koza ubwonko byabamarira iki mbese cyangwa byamarira iki u Rwanda rw'ejo cyane cyane ko ari rwo tubwira muri bino biganiro none se Claude umuntu umuturanyi wawe cyangwa inshuti yawe umuntu witaga inshuti yawe magara aje agafata esansi akayimena ku nzu yawe akayitwika yarangiza akakubwira yuko wayitwitse ari umuturanyi wawe kugira ngo umuturanyi wawe mushwane mwangane mujye mu nkiko mumarane urumva nyuma kuri kumuntu wabonye iyo nshuti iyo witaga inshuti ya magara imena esansi na kongeza inzu yawe ikabivuga urumva ikintu cya mbere kizamo nuko ugira umutima wo kubabarira umuturanyi wawe kuko umenye ukuri yuko wamurenganyaga ko uriya bakubwiraga yuko umuturanyi wari watwitse inzu yawe yakubeshyaga ahubwo ari we wayitwitse urumva mu context y'igihugu cyacu rero urumva dukeneye yuko abahutu n'abatutsi bamenya ukuri nyako ku marorerwa yabaye iwacu dukeneye yuko bamenya ninde nyirabayazana ninde mu jenosideri mu gihugu cyacu ninde utari mu jenosideri ninde wagize uruhare muri jenoside ninde utaragize uruhare muri jenoside urumva dukeneye yuko ukuri kugira guhabwa intebe mu gihugu cyacu bakareka abanyarwanda bakavuga amateka uko yagenze aho kugira ngo umuntu w'umujenosideri nka Paul Kagame aba ari we wubaka amateka y'uko jenoside yagenze ngo anayavuga uko yifuza abe nako yandikwa ibi nubwo mu kiri gihugu cyacu urabibona nubwo sinshaka iyo mvuga ibintu byabaye nk'ibi sinashaka kubyinjiza no muri kubyinjizamo politike kuko ibi ni ubuhamya mu by'ukuri iwacu hakenewe ukuri kugira ngo abantu bareke kwitana ba mwana abatutsi bo gukomeza kubeshwa yuko ngo bishwe n'abahutu nk'uko Kagame yifuza ko ariko babimira bunguri no urumva ariko abahutu barahari bisha abatutsi abo ngabo ntago bahagarariye abahutu muri rusange twumvikane urumva ntabwo ushobora kuvuga ngo interahamwe zishe abatutsi zari ziganjemo abahutu ngo zabikoze mu izina ry'abahutu ibishoboka kuko ntabwo interahamwe zigiye zitorwa n'abahutu kuzihagararira muri ubwo bwicanyi icya kabiri n'izo interahamwe ubwazo zari ziganjemo abahutu ariko zarimo abatutsi uhereye no ku bari bazibereye ku isonga baziyoboraga harimo abatutsi nagira ngo hari izina tutagombye kwibagirwa umugabo w'umututsi witwa Robert Kajuga niwe wayoboraga interahamwe muri 1994 urakoze cyane nk'uko kuri ibyo uvuze nawe Kagame ashaka kubivuga none se umenya tugize ikibazo tekinike donc ubwo nagira ngo nkubaze birumvikana ko abahutu hari abahutu bisha abatutsi hari n'abatutsi bisha abahutu n'abatutsi bisha abatutsi n'abahutu bisha abahutu ariko muri make wenda kugira ngo dusoze iki kiganiro ni iki abanyarwanda twakura muri ibi bintu tukubaka u Rwanda mbese buri muntu wese yibonamo u Rwanda ruri
sustainable niko nabyita mbese rwubakiye koko kwibuye rutubakiye ku mucanga nkuko numva usa nkaho uri kubivuga cyambere buri gihe cyose igihugu cyubakiye ku kinyoma kiba cyubakiye ku mucanga n'iterambere yavugwa ko cyaba gifite ntishobora kuramba nicyo nushaka kuvuga igihugu cyacu gikeneye ukuri kugira ngo imitima y'abatutsi n'abahutu yozwe ibe healed ni ukuvuga kugira ngo bagire iyo healing bagire uko kuboza ku mitima yabo menye ko ibyabaye amaberwa yabaye yakozwe n'interahamwe akorwa na Kagame n'abakomando be bidashobora kwitirwa abahutu muri rusange bidashobora kwitirwa abatutsi muri rusange nk'uko Kagame abikora n'abandi bantu uko babyumva urabibona muri make iwacu hakeneye ukuri ku mpamvu yo kugira ngo hasanwe imitima y'abanyarwanda muri rusange aho kubahoza mu myiryane no gushyamirana kandi bikorwa n'uwabahekuye ari we Paul Kagame nicyo gihe nabamvuze noneho nagira ngo wenda dusoze ikiganiro niba hari ikindi wagira ngo ubwire abanyarwanda ariko nagira ngo nanagutumire noneho ngo wenda tuzaganire ku bintu byo bituma umwiryane uguma mu Rwanda nk'ibintu byo kwibuka bakibuka bamwe cyangwa inzibutso ibintu nk'ibyo ngibyo niba unyemereye ariko wenda dushobora kuzabiganira ubundi ariko nagira ngo wenda usoze niba hari ikindi wakongeraho urakoze cyane muvandimwe Gatibuke icyo nakongeraho nuko abanyarwanda bagomba gutinyuka kujya babwira Paul Kagame icyo ari cyo bagomba kujya batinya kumwita umujenosideri ruharwa kuko bafite ibimenyetso bihagije bahawe n'ababanaga nawe bamuzi neza bana bihagazeho bagomba kumwita umujenosideri kuko niryo zina akwiye ikindi abanyarwanda bagomba kuvuga bemye bagaragaza ko bafite inyota yo kujya mu gihugu cyacu haze ukuri naho iyi myiryane ijyanye no kugira ngo igamije kugira ngo abantu bakomeze gucikamo ibice abahutu biyumve yuko bafite ikibazo cy'uko ngo bakoze genocide abatutsi nabo bamwe biyumve yuko ngo bacitse ku icumu muri rusange n'abavuye i Bugande nkanjye nabo bishyire mu gatebo kamwe n'abacitse ku icumu ko ari abantu ibingi bagomba kumenya yuko ari turufu Kagame arimo gukina ibi mbisubiramo mu gusoza mu magambo abiri ntabwo abahutu muri rusange bigeze bakora genocide mu Rwanda genocide yagize mu ruhare n'interahamwe genocide yagize mu ruhare n'abakomando boyejwe na Kagame genocide yagizwe mu ruhare na Kagame Kayonga na Kabarebe ntabwo irigomba kwitirirwa abahutu muri rusange nkuko idashobora kwitirirwa abatutsi bari hanze muri rusange n'urugero so nicyo ikindi genocide nuko genocide yabaye mu Rwanda yakora abatutsi bari mu Rwanda gusa ntagara abatutsi bari hanze icyo nacyo bagomba kugisobanurirwa neza ntabwo gye mama wari i Bugande ushobora kumwita ngo umucika cumu ntabwo ari byo urumva ngo ba generalize ntabwo ari byo urabyumva niba abantu bacitse ku cumu niba abantu bakoreye genocide n'abatutsi bari mu gihugu imbere ibi ngibi ni ukuri kwambaye ubusa nge nuko nguko nasoza inshuti yanjye urakoze cyane James Munyandinda ubutwari wagize bwo gutanga ubuhamya kandi ngushimiye nuko wowe na bagenzi bawe mwakomeje kujya mubivuga kuva kera kuri Radio Nyabutatu kugeza ubu ngubu mugikomeza kugeza ku Banyarwanda ukuri twizere ko rero abantu bakurikira iki kiganiro cyane cyane urubyiruko rwumvise ubuhamya bwawe n'ibimenyetso watanze noneho bakamenya koko ibyo wenda babwirwa atari bidahagije atari information zose bagombye gukurikira neza n'ibyo batabwiwe hagataho rero rizana dufasha nyine kubaka u Rwanda twubakiye kukuri nk'uko wabivuze aho kubakira ku musenyi ndagushimiye rero ubwo ugire umunsi mwiza abandi nabo abakurikira ikiganiro muramuke abafite nimugoroba mwirirwe abafite ku manywa mukande subscribe abatarabikoze ndabashimiye naho ubutaha.